Gutika mu nzira z'ubuzima, imbeho itetse, ibihe by'ikinyoma, ariko umutima uracyaka nk'igishirira. Narwana nijoro rikazima, ndi mu nzira zanjye, nacyo meze gutinya. Nubwo imisozi ikomeye n'ibikombe inzira, ubuzima butanyerega urukundo rwaby'ukuri, nzahaguruka nacyo. Bose sha, noneho ko wifashe gutyo byagenze bite? Mbese bimeze bite nyine, eh? Bimeze bite, eh? Kamuzanira agatebe ntaye ubundi njyewe icyo mpfa rero n'abantu bamaze kuba abantu baba akedo. Ubu ngubu uri bwana papa kanaka we. Eh. Byagenze bite? Ariko njye hari ikintu ntari kumva. Ubu wakabaye byibura uza umbwira ngo bimeze bite peti, eh? Kuko uri hafi kuba papa kanaka. Uruntu ni rubi. Namugiriye impuhwe ariko arampemukiye. Ninde se? Undi mvuga se si urugore rwanjye? Ahubwo noneho reba ibi ngibi bitangiye no kuba uretse genda gahoro, genda gake. None se ubu? Nshaka kuko uwanze kumva koko nibi bimuba none se. Ntabwo ndi kubyumva. Uribuka umunsi ujya kugenda, ujya gufata umwanzuro, oye, utangiye ngo uruntu ngo ni iki? Ariko wenda ibyo reka tubireke, sibyo? Ibyo reka tubireke bo. Burage wenda zawe ndazimenyereye. Burage? Burage zo ndazimenyereye. Burage, burage. Ahubwo wenda we nyibwirira ubundi habari za nyumbani, niko bavuga ubundi habari. Za nyumbani, njye se ndi umugabo? Bimeze bite? Njye ntabwo nyiri umugabo, njye ntabwo nyiri umugabo, ntabwo nyiri umugabo. Gusa njye mbarwa mu bagabo ahubwo. Gute? Ubu sinabaye umugabo ryari buriya ra? Oye, none se byagenze bite? Byagenze bite? Hmm? Ahubwo njye nkora iki? Nabaye ntarumva n'ikibazo ngo inama. Reba, nabihera ubwo sindabivuga gute? Umuntu abyuka arwana ngo arebe ngo icyo umuryango we warya, kumbe umuryango usize icyo twakita nk'umugore w'umufasha se buriya ra, cyane umufasha w'abandi. Usanganye n'umugabo mu cyumba. Ngo iki? Ngo iki? Musanganye n'umugabo, gasore kaho. None se ubundi reka tuvuge ibintu dusubire. Ubu turi sangahe? Ubu turi hafi saa 8, saa 9 gutyo. Aya masaha? Aya masaha kabisa. Ariko buriya mwana uribuka ibiboro nanjye nakubwira ukuntu ntekereza ngiye ko byaba bigoye, sibyo? None ntabwo ushobora kuba warebye ukabona biragoye. Ukaba utangiye guhimba utuntu, urumva? Uretse utuntu dushobora kumvikana, ukaba utangiye kuza uvuga ati ngo nsanze kuri rahira yuko ahubwo atamaze kukugaburira. Ubu numaze kurya, eh? Ahubwo uba ushobora kuba wabonye ko ibintu bigoye, ukavuga ati reka nangire nange abagabo mwana, mbona yamvira hano, eh? Mwana, nta n'ibirenze. Njyewe urabizi, ndi iniga yawe, sibyo? Wambwira ati Ivugire, ivugire. Oya, ariko njyewe utagira ngo ni ukugukomeretsa wenda. Ivugire rwose, kandi n'ubundi ivugire mbese Asanga nta nubwo urahinduka n'iza burake. None se ureka mbaze nkwereke. None se ubu bigenze bite nyine? Ubu bimaze kugenda gutyo, ubabonye, reka njye nemere ko ari byo. Nica umuntu. None se ubu baracyariyo? Arirutse aranze. Ababa babonye mwiruka se bazi isura, wayibonye se bazi? Wayibonye wakora icyo mubirutse kabisa. Ah, ah, wayibonye se bazi? Ubu ngubu wambwira ngo ni kanaka, cyangwa wabonye ntawe uzi muri karitsiye? Hmm? Kanaka namubonye na tubyihorere, wituma najya gutyaza n'umupanga njye ntica umuntu. Tuze tubireke, kandi aribyo wari uje kumbwira. Ngenda ubumuntu. None se ubundi reka wenda, reka mbeseri, sibyo? Reka mbeseri. None se ubwo biragenda bite? Ugiye gukora iki? Nanjye nibyo nje kukubaza nyine. Ukora iki? Ukora iki? Mwirukane ese njye nigendere? Gira inama nawe. Gusa si burage, si filime. Ntabwo ndi gukina filime. Ubu byanshanze mama, si ubu nyine byanyobeye. None se mwavuganye? Wamuvugishije? Ashaka umuhungu, ariko uyu muhungu nari buvuga iki? Ngira inama, nari buvuga iki? Navuga iki? Nagenda se ku kimemukiye se kunciye inyuma se uriya ninde yagusubiza iki se? Yagusubiza iki? None se mwana, ubwo ngubwo byageze kuri iyo level, nta bindi byigeze bibaho cyangwa byigeze bibanza bikwereka ibimenyetso? Ubundi se ubundi wagiye kumushaka umuzi neza? Ah, Aho ubundi se- rero ariko mwana, wenda nuko gusubira inyuma nta kintu cyatugezaho gikemura ibi, ariko mwana, ukuntu twagize gutya ukava mu maniga nta nteguza. Tukajya kubona ngo ba ngo gutya ngo ngiye gusinyira siribateri. Nawe bizakuba, nawe bizakuba. None se mbivuge? Nagira gutya. Cyangwa igisiga cy'irwaye cy'urwara rurerure kimenye. Ni ukuvuga ngo wamushatse ubizi rero? Oya. Muze wimennye inda gute? Ariko usibye yuko umuntu yanga kumva. Ariko reka Ariko hari rero ibintu bizavamo umuriro ukabyirengagiza. None rero reka nkwereke, sibyo? Ahubwo wowe ngira inama. Nibyo nari ngiye kukubwira nanjye. Nkora iki? Nibyo nari ngiye kukubwira, sibyo? Ikintu wakora, si wamuzanye umukunze? Subiza se. Nari mukunze, none se nari Wari umukunze, n'ubu uracyamukunda? Ah. Okay. Ah. Subiza, ariko nta kibazo, nta kibazo, nta kibazo. Apana iby'aka kanya. Nose mbere y'uko ubibona wamukundaga bazi? Mbere yuko ubona ibi ngibi ubonye. Nabo. Wapi. Ah, namukundaga, none wabana n'umuntu Okay. uyu muhungura. Nta kibazo, reka nkwereke nimba waramushatse umukunzi, sibyo, umwizeye. Ni ukuvuga ngo niba wamwirukana, n'undi uzamushaka umukunze, unamwizeye, utazi bizakurikira. Ngumana. Buretse nyine, none n'undi naza akabikora, uzaguma usenya ubundi se mwarasezeranye? Wowe waba warazanye rwa gakoco, ukavuga ati: "Nzanye umugore kuri gakoco mu ijoro, bujura." Hanyuma numwirukana ugasanga waramuteye inda. Nanjye nyine nibyo aho ndi kwibaza, ni ibintu bibiri ubundi irimo kuba irimo niyanjye ni kiriya kinazi kirukanse n'ibikoti. Umusore. Ako. Rero reka mubwire. Urabizi. Ndacyari umusore witsana muri ibyo bibazo n'izo stress rwose. Urabizi. Uze. Ndaje. Ah, umva se. Ndaje. Ntabwo mwana udakora ikosa.